nyuma yo kubisuka uhita wunamamo twagiye. Let's go. Welcome once again, you following Legacy TV, be all in or be nothing at all. Muri kumwe nanjye ALBINA, aha duherereye ni mu rugo aho ngiye kubereka uburyo bwa gatatu bwamfashije kugira ngo icyorezo ngihashye cyangwa se ndusheho kumeza neza. Ni uburyo bworoshye wakorera mu rugo ku mikoro ayari yose waba ufite, ari byo bita kwiyuka mu Kinyarwanda. Nimba ubizi urarushaho kubimenya, nimba utarunabizi urabugiye kubimenya. Let's go. Birumvikana igihe cyose waba ugiye koga uba ugomba koga amazi ashyushye. Ushobora kuyateka ku mbabura, ku nkwi, ku mashyiga, kuri kwizineri, icyo ufite cyose mu rugo mu mikoro yawe, ariko amazi akaba ashyushye, akaba ari uvanga nakonje, ukajya muri douche ukoza umubiri, kuko corona cyangwa se pandemic cyangwa se icyorezo kizirana n'ikintu icyo ari cyo cyose gikonje. Inzira ya mbere wakora ugiye kwiyuka, ufata eswime yawe cyangwa se icyo wihanaguza icyo ari cyo cyose, ugafata ibase ukayishyira hafi, ukagera amazi yawe ari gutogota. Ushobora gukoresha imakasi kuba yifite, waba utayifite icyuma, ugakatiramo bya bibabi by'inturusu ufite. Ubaye uri umuntu utazi kwihangana nkanjye, ukoresha intoki zawe ukabishishura, ukajya ubijugunya muri ya mazi yawe ari kubira, bikabirana. Si ngombwa ko byose ubimariramo kuko uba uzanabikoresha n'undi munsi. Sizemo ibi gusa kugira ngo mbereke. I'm putting this few stuffs and afterwards, nyuma yaho ugafunga bikabirana, ukarindira. Nyuma ndaza gufata ibi byose mbisuke muri iyi base muri kubona hano. Mfate eswime cyangwa wa mwenda mfite, uricara hasi ukitwikira, ukunamamo umwuka ukawuhumeka. Ibyo bigufasha kuba wahumeka mu gihe uba warataye uburyo busanzwe wahumekagamo iyo urwaye icyorezo. As you can see, I'm going to take the warm water with eucalyptus and everything boiled in, and then I'm going to pour it in the basin. And afterwards, you take the towel that you've prepared. Of course, it has to be clean if you want it. And you have to bend and until you feel the steam going through your throat, going through your nose, so that you can adjust your breathing system. As we know, the pandemic kills your breathing system. So if you do this, then you will feel okay. And of course, you have to remember rule number 2. You need to do it once in a day, or once in a day, as in Monday, you shift to Wednesday, you shift to Friday, you shift to Sunday. It means you're going to leave one day aside. Ikintu cya kabiri ugomba kwibuka mu gihe cyose ugiye kwiyuka nuko ibi bintu bikora nibura inshuro imwe usimbutse mu munsi umwe. Nimba ubikoze kwa mbere, kwa kabiri ntubikora, kwa gatatu ukabikora, kwa kane ntubikore, kwa gatanu ukabikora, kwa gatandatu ntubikore, ku cyumweru ukabikora. No kuvuga ngo usimbukamo nibura umunsi umwe mu gihe cyose cyo kwiyuka, kuko hari igihe bishobora kukwishira uburyo uhumeka mukomeje ubikora buri munsi, ntago ari byiza, because it can kill your breathing system if you're doing it on a daily basis. So you need to shift from one day to another. Turindire ko bibiri. So you need to wait until it boils very well. So me too, I'm waiting. Here you have to be patient. Hano ugomba kwihangana. Niyo waba uri umuntu utihangana ukarindira bigatogotana, ibibabi bigatogotana n'amazi ubugiye gusuka kugira ngo wiyuke. Katurindire twese.
As you can see, it's boiling. Nkuko mubibona biri kubira. Ubifata bibira. Kandi ako kanya ukaba witeguye ko uhita wunama ako kanya mu ibase bikibira. It means when it's boiling, immediately you pour it in the basin and immediately you go down so that you can steam yourself. Because the more warm and the more hot it is, the more it's going to help you. Kuko bishyushye cyane kurushaho ni nako birushaho kugufasha ugakira vuba. Twagiye dushye. Mige, kino kirashyushye. Kanze nteruze ututuntu. Ubisukana n'ibibabi. You pour it with the leaves. Yes, Jesus. And immediately you go down and you seal yourself. Nyuma yo kubisukuta unamama. Twagiye. Let's go. Ugahumekeramo. Jesus Christ. You breathe in and out and it's hitting all your body, all your cannot even speak. Biragoye kuvugiramo ko ubushyuhe buri. You can see ndigusha. Iyi ni sauna kubayizi. This is like a sauna, if you know it. Abantu mwagiye muri sauna ni nkaho ko biba bimeze. If you've been to the sauna, it's totally the same. And you can see how this is how you're going to look. That sometimes ugumamo nibura iminota 30. You stay here until 30 minutes and let's go. Let's do it. Ushyiraho igihe cyawe runaka ukabona bibara. You can like put on your alarm until 30 minutes are over so that you can get out of the place. My God. Biratwika. It's so hot. Very hot, I'm telling you. Ushaka kwibaza uti ese ibi bintu nabikoresha n'ubwa kabiri. Yego ariko ibibabi bihita bita agaciro ugomba guhindura ugashaka izindi nturusu. You can ask yourself if you might use this leaves twice. Yeah, you can use them, but the more you heat it, the more the leaves leave out their use. So you need to use them like twice or once and for 30 minutes, and afterwards you take a shower. Nyuma yibi utugenda ugafata douche cyangwa se ugakaraba umubiri amazi ashyushye. My God, but I feel okay. Guhumeka byaje. Now I'm breathing very well. If you have a pandemic, this is good for you. Nimba ufite icyorezo, ibi ni byiza cyane kugira ngo uhumeke. It helps the breathing. And afterwards, you need to always clean up. Put this in the sink. Nyuma yaho ukahita ubifata ukabimena ugasukura neza buri gihe. Nta buryo runaka buhamye wavuga ngo nibwo bwonyine wakoresha kugira ngo wirinde icyorezo, ariko kimwe mu ngamba zihutirwa aho uri hose, waba uri mu bantu waba utanabarimo, ujya wambara agapfukamunwa aho uri hose kugira ngo ube warinda mugenzi wawe kurwara cyangwa se nawe wirinde kuba warwara. Ikindi ugendane sanitizer yabugenewe. Nge iyi ngiyi niyo nkoresha kuko imeze nka alcohol. Uhita unayumva ko yokera kuko ikora neza kurushaho, ariko bitewe n'iyo ufite nayo nziza niko mbitekereza. Ikindi ukirinda kujya mu bantu benshi, ukirinda gukora byose bagenda batubwira muri polisi no mu gihugu muri rusange. Ikindi ibintu byose ukoresha mu rugo nimba warwaye cyangwa ufite umuntu urwaye bitandukanye n'ibyo utarwaye kugira ngo utamwanduza.